nuko umunyabyaha ahabwa imbabazi. Umunyabyaha ahabwa imbabazi maze yarangiza akakirwa mu muryango w'ijuru. Ijuru rigasigara ritamubaraho icyaha na kimwe. Kuko Kristo amaze kuza akazira bya byaha byakoze. Maze bityo amategeko yasabwaga kubahirizwa kuko yubarijwe na Kristo, Kristo akaza akadeklara kuvuga ngo nubwo yakoze ibyaha byinshi, ibyaha bishoboka byose, yavukanye icyaha, icyaha kivuga kimugenga. Ariko igihano yari guhabwa njye wubahirije amategeko yose naragihawe kugira ngo uyu muntu akire. Nagiye mu cyimbo cye, uyu ntabwo agipfuye, ahubwo yabirutse umwana w'Imana. Ntabwo ngo Imana irebe uwo munyabyaha mu ishusho y'ubunyacyaha bwiwe, isigara imureba ikamureba mu ishusho y'umwana wayo. Nicyo Kristo yabwiye intumwa ze, arabwira ngo icyo gihe cyagombaga gushika, ngo kuko Data bakunda nk'uko nanjye nkunda. Noneho ntabwo bizaba kibasabira cyangwa se nkibasabira kuri Data, kuko Data aravuga akunda nk'uko nanjye nkunda. Uko Data yumva niko namwe azabumva. Uwo muntu rero yagize amahirwe atangaje, abavukiye mu rugo rushya, abavukiye mu bugingo bushya, ababyawe n'Imana avuye aho yari ari. Ariko abasabwa kugira ngo nanubundi atangire urugendo, agenda noneho kugira ngo yegurirwe ya mico. Nk'uko twabibonye. Nubwo abihawe, ntabwo abihawe nk'umuntu wabikoreye. Yiswe umukiranutsi atakiranutse. Yiswe umukiranutsi atari uko yakoze igikorwa cyo gukiranuka. Ahubwo ni uko Kristo yakiranutse, uwo nguwo akaba abyitiriwe. Ni ugukiranuka twitirirwa. Ariko ngo gukiranuka twitirirwa, Imana ibishaka yuko igihe kizagera kukaba ukwacu. Ni cyo Imana yifuza. Bikarenga kuba icyitiriro. Ahubwo bikaba ibyacu. Buriya umwana muto yatangiye kubyiruka, batangira kumwigisha imirimo. Mu mirimo bamwigisha, iyo ari umwana w'umukobwa babasha kumwigisha guteka. Maze umubyeyi uwo mwana ukiri muto araza akamuhereza amabwiriza yose, ku buryo amuhereza amabwiriza yose ijana ku ijana, uwo mwana akaba abasha guteka ibiryo, kandi ibyo biryo rwose bigashya bikaribwa nta kibazo. Umubyeyi abasha kumubwira, akamubwira igipimo cy'amazi ari buze gushyira mu isafuriya, akamubwira umuriro ari buze gukoresha uko ungana, akamubwira urugero rw'umunyu akoresha uko rungana, akamubwira niba agiye guteka umuceri akavuga turafata ibikombe bingahe. Maze umubyeyi yamara kubimubwira, umwana akaza agakora ibyo umubyeyi yamubwiye byose, umuceri ukaza ugashya, wamara gushya abantu bakaza bakawurya. Umuntu abasha kuza akavuga ati ni ubuhe buryo umwana w'imyaka itandatu yatetse umuceri bigakunda? Ariko ntabwo ari wowe wawutetse, ahubwo ni umubyeyi wawutetse, cyokoze akawuteka akoresheje uwo mwana. Ntabwo ari ubwenge bw'umwana, si ubushobozi bw'umwana. Ariko uko umwana agenda arushaho gukura, igihe kiragera ku buryo umubyeyi abasha kuza akamubwira gusa ngo uze guteka umuceri. Ntamubwire ngo urakoresha amazi angana te, ntamubwire ngo urakoresha ibikombe bingahe by'umuceri, kuko uwo mwana wabaye umwitozo akomeza gukora kenshi, igihe cyarageze kugeza igihe noneho bya bindi biba atari iby'icyitiriro, ahubwo abasha guteka umuceri rwose. Nguko uko gukurira muri Kristo bigenda. Ntabwo tuvukira muri Kristo ngo tugume tubabana, ahubwo tuvukira muri Kristo kugira ngo dukure, tuzamuke, kugeza igihe tubasha kugera ku rugero rushyitse, urugero rushyitse rwose rwuzuye mu gihagararo cya Kristo, nk'uko Kristo yakiranutse natwe tugakiranuka uko nguko. Nizo ntambwe tugiye kureba, niyo ntambwe ikurikiye tugiye kureba, turebe ngo bikorwa bite, bigenda bite, ese ni uruhe ruhare rw'umunyabyaha wamaze kwarirwa n'Imana, ni uruhe ruhare rw'Imana? Ndagira ngo tuze kujyana. Uyu munsi insanganyamatsiko nane yayindi, insanganyamatsiko itubwira ngo Yesu nanjye ndakwifuza. Ndakeka hari isomo tumaze igihe dukoresha ry'umunyezaburi muri Zaburi 27:8. Ni isomo ry'isengesho umunyezaburi yasenze Uwiteka, asenga yishuza amasezerano y'Imana. Aravuga ati Uwiteka, umutima wanjye urakubwiye uti wavuze uti nimushake mu maso hanjye. Yabivuze kuva kera n'uyu munsi aracyabivuga, atubwira ati nimushake mu maso hanjye. Wavuze uti nimushake mu maso hanjye, nuko none Uwiteka mu maso hawe ndahashaka.
mu maso hawe ndahifuza. Iki ni icyifuzo cyakwe kubica buri wese kugira ngo akomeze ifuza Imana, maze hazamuka icyifuzo kirenze ibindi cyo kwifuza kureba mu maso y'Imana. Ntabwo Uwiteka azatuba kure nibiramuka bigeze uko nguko. Twabonye neza kuvuka bwa kabiri. Ariko si umuntu amaze kuvuka bwa kabiri bigenda bite, atagira urugendo n'inzira igana kukunesha. N'inzira umuntu yibaza nk'uko buri mubyeyi wese maze kubyara umwana atangira kwibaza ngo uyu mwana azakura ate bizamugendekera bite, uyu mwana azabiki, uyu mwana azahinduka iki. Nubwo umubyeyi afite amatsiko y'uruhinja, ariko nkubwije ukuri yuko amatsiko abafite akomeye nayo kureba uwo mwana amaze gukura kuruta amatsiko abafite yo kumurera ari uruhinja. Impinja zose zirasa, niko njya mbibona mbago na bose ari inzobe iyo bavuka bameze kimwe, ariko iyo bamaze gukura nuko bagenda bakura abo bana bagenda batandukana haba ku isura ndetse n'imyifatire n'imico. Niyo mpamvu umunyarwanda yavuze ngo uburere buruta ubuvuke. Kuvuka ni kimwe ariko gukura nabyo ni ikindi. Kuvuka ntacyo byaba bimaze uwo mwana adakuze agasigingira agahera hahandi. Nta mubyeyi washimishwa no kubana umwana we avutse ariko akaguma uko ameze ari nk'uko yari ameze akiri uruhinja. Uburyo bwose haba uburyo bw'ibigaragara n'uburyo bw'ibitagaragara. Nta mubyeyi washimishwa no kubona umwana we afite imyaka 15 akaba ari umwana ukita inkonda, akaba ari umwana utabasha kumva, akaba ari umwana w'idebiri uri aho ngaho. Ahubwo ashimishwa no kubona umwana akuze biba bimuteye amatsiko cyane. Niyo mpamvu ni ibintu natwe byakwiye kudutera amatsiko no kwibaza cyane, tukibaza ngo ese niba tuvukiye mu rugo rushya rw'Imana dukura dute. Abagize amahirwe yo kuvuka bakabasha kugenzura bakareba neza bataba baragumye hahandi bakamera nka rwa rugi rw'izimbiza ku mapata. Niyo mpamvu uyu munsi Imana yashimye ko tugiye kwigana amagambo atubwira ngo inzira igana kukunisha. Wa muntu amaze kuvuka yavutse arababarirwa yitwa umukiranutsi atari uko yabikoreye ahubwo ari cyo Kristo yakoze. Igisambo ku musaraba cyari cyarabaye ubuzima kiba kiriba rwose bishoboka cyica abantu gikora ibyaha byose bishoboka. Ariko ku musaraba gisaba Kristo kiti Kristo wampaye ubugingo. Ndakwingize kugira ngo umuganire bwawe nanjye nzibukwe nzagiye mu mwanya. Maze Kristo arakireba arakibwira ngo oya ntabwo bisaba igihe kinini. Ahubwo ndakubwiza ukuri yuko uyu munsi turi buze kwara muri paradiso. Ntabwo ari paradizo nko kuvuga yuko cyahise kizamuka mu ijuru, ahubwo ni uko buri mwana w'Imana wese umaze kwemererwa na Kristo ijuru, ibyo biba bisohoye nk'aho uwo muntu yamaze kwicara mu ijuru. Niyo mpamvu yavuze ngo unyizera ntabwo azapfa. Ntabwo bivuze yuko umuntu azagumaho imyaka yose hano ku isi, ahubwo ni uko niyapfuye umwuka we uburinzwe. Nicyo Pawulo yanditse aravuga ngo kuko ubugingo bwacu buhishanywe na Kristo mu Mana. Igihe Kristo azerekanwa natwe tuzerekanwa n'uwo nguwo. Kristo kuko ahoraho, Kristo kuko aragiye byose, Imana ishimwe yuko tutabasha kugira impamvu yo kuvuga ngo nituramuka dupfuye bizagenda bite. Nituramuka dupfuye twizeye. Ubugingo bwacu buhishanywe na Kristo mu Mana, igihe azaba yerekanwe natwe butuzerekanwa n'uwo nguwo. Nuko bizagenda. Igisambo ku musaraba Kristo yari amaze guhereza ubugingo. Ntabwo kigeze gisabwa kugenda urugendo rukiganisha kukunesha. Ntabwo cyabwiwe nuko Mariya yabwiye ngo genda ntukongere gukora icyaha. Ntabwo ari uko byagenze. Ariko Mariya we yarabwiye ngo genda ntukongere gukora icyaha. Kandi ngo agiye ku rugamba rukomeye kugira ngo abashe kurwana na ya kamere ya kera. Ndetse bakatubwira ngo ni wa wundi wirukanwe n'abadayimoni ibihe birindwi. Ndetse igihe cya mbere kitangira ni igihe Kristo amubabarira ibyaha. Ariko si byo bihe bitandatu byakurikiye byo ibyo bihe Mariya yabigendaga mate. Ni iki cyabashishije Mariya kugira ngo noneho bigere ku musozo wa nyuma Kristo amubwire ngo dore uyu nguyu yababariwe bya byaha bye byose? Ni iki cyashoboje abakera kugira ngo batangire urugendo kandi basogeze ku musozo w'urugendo? Pawulo atangira urugendo ahamagawe n'Imana.
maze igihe kiragera arahamya aravuga ngo shaka gukora ikizi kibi kikantanga imbere ariko ku musozo asoza avuga ngo narwanye intambara nziza nari nzi byo kwizera bisigaye mu ikamba ry'ubugingo aravuga ngo umaze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro igitambo cyanjye noneho cyaramuka kigiye ku gicaniro ntabwo cyagawa igitambo cyanjye n'umubiri wanjye ndetse n'icyo nahindutse cyo kiramutse gisuzumwe nk'uko igitambo cyasuzumwaga mu gihe cy'abayuda icyo gitambo kibasha kwemererwa imbere y'Imana ese byagenze bitanyuze mu zihe nzira zamugejeje kukunesha kugeza igihe abasha guhamwa rwose nawe agahamya rwose Abaheburayo 11 bavuga intwari zo kwizera barangiza ngo abo bose bahamijwe batarimurwa yuko banejeje Imana Imana ngo ntabwo nayo igira isoni ryo kubita abana bayo kubera iki niyo Imana itabivuga imibereho yabigaragaza yuko ari abana b'Imana ariko harubwa kenshi atari uko bigenda inzira igana kukunesha twabonye gukiranuka umuntu ahabwa akaguhabwa ari ugukiranuka yitirirwa ariko bigomba kuba umugabane we ibyo ntabwo ari amagambo yanjye ahubwo biranditse iyo dusomye mu gitabo cyo kwitegura kagaheruka kitwereka neza ko ari ugukiranuka duteganyirizwa no gukiranuka duhabwa ngo gukiranuka kudutsindishiriza turaguteganyirizwa ukutweza ko turaguhabwa nk'uko ari ugutsindishwa n'umuntu kubwo kwizera umuntu maze gutsindishirizwa araba niwe ugenda mu nzira yo kwizwa nta wese ataratsindishirizwa nta uhabwa gukiranuka atari yagiye gukiranuka kwa Kristo abarwaho niyagerageje kubikora bibushwambagara gufite ibizinga bitemerwa imbere y'Imana ngo ugukiranuka kwa mbere ariko gukiranuka kudutsindishiriza kuduha uburenganzira bwo kuba bijuru igisambo ku musaraba kirabwirwa ngo uyu munsi turi kumwe muri paradiso gihabwa uburenganzira kwitwa umwana w'ijuru ngo mu gihugu cyenuka kwa kabiri kudutegurira kuba mu ijuru noneho ubasha guhabwa ubwene gihugu bw'ubunyarwanda uturutse ahandi uri umukongomani ariko niba ugeze mu Rwanda hari imibereho y'abanyarwanda ugomba kuba uko byagenda kose ntabwo wakomeza kuba gikongomani ngo nurangizwe muri Rwanda nubwo waba wahari ubwo bwene gihugu wemere kuba umunyarwanda ariko iyo uzanye bya bindi wamenyereye ukiri iwanyu cyangwa se tuvuge urugero muri Uganda kanyanga iremewe kunywa kanyanga biremewe no kwikora biremewe uramutse uvuye muri Uganda ugakubwira igihugu bw'umunyarwanda byakugora cyane kuba wavuga ngo ndagumana ya mibereho na ya mico muri Uganda byakugora cyane kuvuga ngo ugiye gucuruza kanyanga cyangwa ugiye kunywa kanyanga urajya kubona ubone amapingu araje barayipambitse kandi wanyu wabikora gukumva nta kibazo niyo mpamvu ugukiranuka kwa kabiri niko noneho kuza kugira ngo kwigishe wa mugande kugeza igihe abasha ko nk'abanyarwanda akabatanywa kanyanga akabasha kubaho atari urumogi atari uhiga cyangwa se ngagukoreshe nuko bigenda mugiye gutsindishirizwa kuba ikintu gihita kigaragara uwo mwanya kubera ko Imana itubabariye no kudanagura mu mwanda igihe twihani ntabwo gutsindishirizwa bikorwa buhoro buhoro ntabwo ariko bigenda gutsindishirizwa ni ikintu gihita kiba uwo mwanya kigahita kigaragara niyo mpamvu atari ikintu umuntu yayoberwa utsindishijwe akavukira mu rugo rushya rw'Imana arabimenya ngo umuntu abasha kutamenya ngo abisobanure neza ngo ariko amenya yuko yavuye mu rupfu akagera mu bugingo hari ikintu kiba cyarahindutse kuri we akava hamwe akagera ahandi niyo mpamvu n'igihe byo gutsindishizwa n'urugo kwizera bivuzwe uwo muntu yumva rwose uko biri kuvuga ari ibintu byamukoreye akumva ntabwo ari ibintu by'amakuru y'ahandi ahubwo akumva koko nk'uko mu Kristo yabashije guhura na byiringiro cyangwa se na mwizerwa bavuga ibyo banyuzemo bakumva bose birahunga nubwo batatangira igihe kimwe niko n'uwatsindishijwe wese icyo kintu abasha kukimenya mugiye gutsindishwa kuba ikintu gihita kigaragara uwo mwanya kubera ko Imana itubabariye no kudanagura mu mwanda igihe twiharye twishyuye ibyaha byacu tugasaba imbabazi kwezwa ko gukorwa buhoro buhoro mu rugendo rw'imibereho yacu ishirizwa kiba ikintu gihita kigaragara uwo mwanya
ariko kwezwa bikorwa buhoro buhoro mu rugendo rw'imibereho yacu. Ni by'ukuri ko kwezwa ari nako kunesha kucyaha buri mwanya ari icyuzuzo cya ngombwa cyo gutsindishirizwa cy'imbabazi z'Imana. Ibintu numva bisobanutse. Kwezwa ni kwa kundi abantu twisanze mu rugendo twese tumeze nk'abari kwezwa, ariko nta wezwa ataratsindishirizwa, nta musirikare wajya kurwana ku rugamba atariyandikisha. Igihe kigeze bakajya guhabwa ibihembo n'amapeti, uwo muntu nubwo yaba afite imirimo myinshi yakoze ariko yagenda bashaka izina rye bakaribura bakavuga bati rero ntabwo tuzi niba uri mu ngabo zacu cyangwa uri mu ngabo z'umwanzi, akabura ibihembo byakoreye. Niyo mpamvu mu gihe turi kwiga tukazirikana urugendo rwo kwezwa, tuzirikane no gukiranuka kwa mbere twize gutangira, ariko gukiranuka kwa mbere kubanza cyangwa se gutsindisha ngo ni umurimo ukorwa n'Imana ifata icyoro cy'umuntu ikakimanura hasi mu mukungugu ikamukora icyo atabasha kwikorera, Imana ikamutsindishiriza. Noneho ngo amahoro yo mu mutima aboneka kubera kwabarirwa no kwiyunga n'Imana ngarika zaba mu gihe gito cyane, niba adaherekejwe no guhinduka kw'imibereho gutuma twanga icyaha maze tugakunda gukiranuka. Amahoro yo mu mutima azaba yakanya gake, abenshi bayaheruka bakiyahabwa, ariko bamaze gutera intambwe bagarishwa imibereho itagira amahoro idatandukanye n'iy'abandi banyabyaha bose. Niyo mpamvu ngo niba adaherekejwe no guhinduka, guhinduka kw'imibereho no guhinduka kw'imico bizajya igihe gito, ngo uko guhinduka mushya gutuma kandi tugira imbuto zikwiriye abihannye. Gukiranuka kw'agateganyo no gukiranuka duhabwa biruzuzanya bimwe ku kindi, byombi bigereranya ingingo ebyiri z'imena zo mu mibereho zo mu murimo umwe. Umugambi uhanitse Imana ifitiye abana bayo urenze kuri ibitekerezo. Gukiranuka no kugira ishusho y'Imana niyo ntego Imana iduhitiramo. Umwigishwa abona imbere y'inzira ifunguye imusaba kujya mbere budasiba buri munsi, afite umugambi agomba kugeraho, muri wo harimo icyiza cyose cy'icyubahiro kandi gitunganye. Mbese ngo buri wese yitegereza akagashushanyo, ni agashushanyo kerekana gutsindishirizwa kw'agateganyo, ni kwa gutsindishirizwa tubarwaho, ariko hakaza hasi herekana gutsindishirizwa duhabwa. Hari ugutsindishirizwa kw'agateganyo kugaragazwa n'inyuguti ya B, hakaba no gutsindishirizwa duhabwa bigaragazwa n'inyuguti ya A. Umuntu ukimara kwakira Kristo hariya kuri A haba ari hato cyane, ni nk'aho ntaba hahari. Ni ukuvuga ngo mu gutsindishirizwa ubwa mbere aha ngaha atsindishirijwe nta gikorwa na kimwe cyo gukiranuka, niyo mpamvu hari muri zero, hari muri zero. Ariko noneho kuri B, ugukiranuka afite kose ni ugukiranuka kw'agateganyo ateganyirizwa, ni umwambaro ahawe cyangwa se ni kwitirirwa yitiriwe imibereho ya Kristo ikiranuka, mu gihe we mu gukiranuka kwe hari zero. Iyo twegeye imbere tukaza kuri A ya mbere, iyo atagiye noneho kuba yakwemera kuyoborwa n'Imana, hariya hari inyuguti ya A cyangwa se gukiranuka duhabwa cyangwa se imico no kugira ngo agere ku gukiranuka binyuze noneho nk'uko yemeye gukoreshwa na Kristo, bigenda biba binini, gukiranuka kw'agateganyo bikagenda bisimburwa. Tugere kuri A ya kabiri, urabona yuko uko arushaho kugira ngo A yiyongere B igenda igabanuka. Uko arushaho kujya mbere, uko arushaho kujya mbere, niko noneho kwa gukiranuka kw'icyitiriro kugenda kuvaho, agasigara afite gukiranuka gushoboka kuko ibyo yagambiriye cyangwa se iby'Imana imushaka ari kubisoza binyuze muri Kristo Yesu. Yenda gukiranuka duhabwa, ntabwo gukiranuka kwa Kristo kutubarwaho kunesha, kutubarwaho guhesha kwarirwa ibyaha gusa kubw'urupfu rwa Yesu, ahubwo dugutuma umunyabyaha ahabwa ibihembo by'imibereho itunganye. Intera iri hagati yo gukiranuka duhabwa y'ubutungane, intera iri hagati duhabwa ni ihara kuri A cyangwa se y'ubutungane yo kwezwa, hagari n'intera iri hagati ya B igereranya intege nke zibaho mu mibereho y'umuntu
yuzuzwa na Kristo akoresheje gukiranuka kwe kwagateganye. Hari kamere iba muri twe, hari kamere yitivukira muri twe idutera gukora icyiza, itubwira ngo kuri cyiza. Iyo rero umuntu yicishije bugufi kandi akumviriro kamere imuganisha ku gukora icyiza, nibwo abasha kugira imico itunganye. N'umusaruro uva ku kwegurira kamere gukorera Imana n'abantu. N'umusaruro uva ku kuba umuntu yeguriye kamere ye gukorera Imana ndetse n'abantu. Ayo magambo ari mu gitabo cy'abahanuzi n'abami kuri page ya 249. Muri Luka igice cya 13 umurongo wa 24 haravuga ngo mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Ndababwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo ariko ntibabibashe. Niyo mpamvu ntabwo umuntu akwiye kwicarira gusa ngo ibintu byararangiye, ahubwo arabwirwa ngo gira umwete unyure mu irembo rifunganye. Ndababwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo ariko ntibazabibasha. Nukubera iki? Ntacyo Uwiteka yemera kitari ukwitanga umuntu atizigamye. Ambo ari mu byaduka byo misi imperuka paje akagingo ka 694. Ngo ntacyo Uwiteka yemera kitari ukwitanga utizigamye. Abakristo b'imitima ibiri b'abanyabyaha ntibazigera bashobora kwinjira mu ijuru. Nta munezero na muke bahabonera kuko nta n'icyo bazi mu mahame yo hejuru kandi yera ayobora abagize umuryango wa cyami. Hari ubwo umuntu aba umukristo ariko akaba ari umukristo w'imitima ibiri. Yakobo yabise abasambanyi aravuga ngo yemwe basambanyi namwe imitima ibiri nimukarabe, nimukarabe. N'uyu munsi ubukristo bw'imitima ibiri burahakanwe yuko ubwo butakwemerwa imbere y'Imana. Nta munezero na muke bahabonera kuko nta n'icyo bazi mu mahame yo hejuru, iyo ngiyo ntabwo bakwakirwa mu muryango wa cyami. Umukristo nyakuri ahora akinguriye ijuru amadirishya y'umutima we. Ahorana ubucuti na Kristo, ubushake bwe buje n'ubushake bwa Kristo, icyifuzo cye kiruta ibindi byose ni ukurushaho gusa na Kristo. Nguyu umukristo nyakuri. Icyifuzo cye kiruta ibindi byifuzo byose. Icyifuzo cye kiruta ikindi cyose yifuza mu gihe cyose ari mu isi, ni uko yifuza kurushaho gusa na Kristo. Ntidushobora gukoresha umwuka wera. Umwuka wera ni ugomba kudukoresha. Ibi twabireba ko bita Baramu. Baramu Imana yaramubwiye ubwa mbere, yaramubwira iti ntujyayo. Baramu yanga kujyayo. Ubwa kabiri baragaruka bati Baramu reka tujyane, maze Imana yongera iti ntujyayo, kugeza igihe indogobe yaje ikavuga ikabwira Baramu, maze marayika akabwira Baramu ngo yabe indogobe itahagaze ubupfiriye ahangaha. Baramu arangije asubira mu rugo aravuga ngo napfuditse ntabwo nzongera. Ariko igitangaje nuko nyuma y'igihe runaka ngo barongeye baragaruka, bamaze kugaruka ngajya kubaza Imana, ngajya kubaza Imana yibaza ngo mbese ngende. Sinzi n'ibiri igisubizo yaragihawe, ariko icyo tubona nuko yagiye. Ntabwo mwuka w'Imana aritwe tumukoresha, ahubwo ni ugomba kudukoresha binyuze mu mwuka Imana ikora hagati mu bwoko bwayo, kuko Imana ari ibatera gukunda ndetse no gukora ibyo yishimira. Ngo ariko benshi ntabwo ibingibi bazabyumvira, ngo bashaka kwiyobora. Iyi niyo mpamvu badashobora kwakira impano yo mu ijuru. Abategereza Imana bicishije bugufi bakaba amaso bashaka inama y'ubuntu, bashaka Imana n'ubuntu byayo, nibo bonyine bahabwa umwuka w'Imana. Byaduka nanone paji ya 695. Ntabwo mwuka tumukoresha, ahubwo mwuka aradukoresha. Inzira ijyana abantu ku rupfu, abantu bose babasha kwicamo bafite ibyabo byose byo mu isi. Kwikunda kwabo kose, ubwibone bwabo bwose, ubuhemu ndetse no gukiranirwa. Nta mwuka w'Imana ubibabuza. Ngo hari umwanya w'ibyo umuntu yibwira byose ndetse n'inyigisho zose z'ahantu. Hari umwanya wo gutuma umuntu akurikira ibyo ashaka no gukora icyo umutima we w'inarijye bimutegeka byose. Kugira ngo umuntu anyure mu nzira ijyana ku kurimbuka, ntabwo agomba gushaka inzira, kuko iremba ari rugari n'inzira ijyana abantu ku kurimbuka ari nini, kandi ubusanzwe abantu bamenyereye kugana mu nzira igana ku rupfu. Mu bahirwa ni bande? Paji ya 91. Nuko bimeze.
ariko inzira y'ubugingo ni impatanwa kandi iryo rembo rirafunganye cyane ubaye wihambiye kucyari cyari cyo cyose gishobora kukwiboheraho wasanga yuko inzira ya kubera impatanwa ukarerwa kwinjira inzira zawe bwite ubushake bwawe bwite ingeso mbi n'ibikorwa bibi ukwiriye kubireka niba ushaka gukomeza kugendera mu nzira y'Uwiteka umuntu ukorera Kristo ntakwiriye gukurikira iby'isi cyangwa se gukurikiza urugero rw'abisi inzira yo mu ijuru ni impatanwa ku bantu bakina imikino ishingiye ku kwikunda n'imanga n'imikokwe ku bakunda iby'isi kuyizamukamo byabagora cyane uko bigenda kuri abo bantu byabagora cyane hari impamvu yabyo imiruho kwihangana ubyitange ibitutsi ubukene ibyo bintu ndi kuvuga byose biducogoza mu rugendo ndetse benshi bikabakurizaho kugira ngo nico bakire bakirekure kuko n'abantu badashaka imiruho ntabwo bashaka kwihangana ntabwo bashaka ubyitange ntabwo bashaka kuba batuko bahorwa ijambo ry'Imana ntabwo bakwihanganira ubukene ahubwo ni mpemuke ndamuke niki imibereho yabo imeze ngo kurwanwa n'abanyabyaha ibyo byose Kristo abimenyereye uko bingana uko niko natwe dukwiriye kubimenyera bikaba umugabane wacu niba dushaka kuzinjira muri paradiso y'Imana bireka mbereke ibindi Imana dusaba n'ibintu bisaba kugira ngo koko umuntu abe yariyeguriye Kristo byuzuye umuntu witanga by'igice umuntu ufata akiyereza Kristo imbere imwe indakayigumanira yisanga ameze nk'umusore w'umutunzi Kristo amubwira tusigaje kimwe gusa kandi icyo kimwe kikaba ari ikingenzi nyamara uwo muntu birangira asubiye nk'uko umusore w'umutunzi byagenze ngo asubira yababaye cyane nuko bitugendekera igihe cyose tudashaka kwitanga by'ukuri ayo magambo ari mu bahirwa nibande page ya 92 niyo twari tugezeho dukomeze ngo ntacyo satana atinya nko kubona ubwoko bw'Imana buboneza inzira wikuramo inkomyi yose urareka ababwire nimureba mukumva ijambo ry'Imana ry'uyu munsi rikugusaba kugira ngo usige ibintu byinshi ibyinshi byari bikuryoheye ibyinshi wari ukunze bikagusaba kugira ngo ibyo ngibyo bikureho rikagusaba kugira ngo ukureho impumyi iyo ubikora ubuteye ubwoba satani cyane ariko iyo utabikora ntabwo satani yakugirira ubwoba ngo ntacyo satani atinya nko kubona ubwoko bw'Imana buboneza inzira wikuramo impumyi yose ku buryo Uwiteka abasha gusuka umwuka we ku itorero ry'irinyantege nke nubwo waba umunyantege nke bingana bite igihe cyose ubashije gukura impumyi mu nzira ntabwo umwuka w'Imana uzasuka ku itorero uzakurengaho niba upfa kuba wemera icyo Imana ikubiyemo cyose icyo Imana ivuze cyose ukaba mbere kugira ngo ugikurikize ngo umuntu ashobora kurwanya akanesha buri gishuko buri mbaraga y'ikibi ku mugaragaro cyangwa se mu ibanga si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga ahubwo ni kubw'umwuka wanjye we ni kubw'umwuka wanjye ni ko Uwiteka agenga bavuga mu byaduka akagingo ka 698 Yesaya 49 kugera kuri 31 haravuga ngo niyo intege abarambiwe kandi utibashishije imwongeramo imbaraga Imana yacaga icyubahiro ngo abasore b'imigenda bazacogora baruhe rwose n'abasore bazagwa rwose ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege cyane abasore b'imigenda bazagenda nibagera imbere babone yuko urugendo runaniranye abafarisayo rwarabananiye Kristo aza mu isi abwira ngo mufate imitwaro mutakwikorera mukayikoreza abantu nyamara namwe ngo byarabananiye ibyo babwiraga abandi barazaga umuntu akagerageza umwaka umwe imyaka ibiri imyaka itatu ariko bigasoza naniwe rwose abasore b'imigenda rero babandi bakataje bazacogora baruhe rwose muri uru rugendo ngarika abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya bazatumbagira mu kirere bagurukisha amababa nk'ibisiga baziruka be kunanirwa kandi bazagenda be gucogora ni ko ijambo ry'Imana ritubwiye
byashoboka yuko wumva urugendo rukugoye rwose kugeza igihe wumva ukumva wagira ngo ni ibintu bireba abandi we ntibikureba ukumva wagira ngo Uwiteka yita ku bandi we ntakwitaho uyu munsi arakubwira ngo niyo usinge imbaraga zanjye abone kuzura nanjye kandi ndetse niyuzure nanjye reka twitabire arika ry'Imana Imana ntabwo iduhamagara kugira ngo nitugera mu rugendo hagati dusige ntabwo iduhamagara kugira ngo nitugera mu rugendo twirwarise ahubwo ngo uwaguhamagaye ni uwo kwizerwa n'uwo kwizerwa kuko yavuze ngo munkurikire aravuga ati nkurikira n'umukurikira ugatera ikirenge ukagera ikirenge mu cya Kristo mu nzira tunyuriyemo atubajemo guca bugufi ntabwo uzabura kugera Siyoni ngo umunyantege nge n'utabandi bose iyo yiyemeje kugira ngo abane n'Imana mu isengesho akiyemeza kwicisha bugufi ngatera ubwoba igitero gikomeye cy'abadayimoni impamvu dutsindwa nuko dushaka kwirwanira kenshi ariko igihe cyose tuzisunga imbaraga y'Imana igihe cyose tuzavuga tutuwiteka vuga kuko umugaragu wawe nteze amatwi kandi ntuma ndagenda mbwira niteguye gukora ibyo umbwiye ukabasha kubihamisha umutima wawe igihe cyose tuzaba Kristo bizi ko nguko ntabwo tuzatsindwa ntabwo ubu Kristo ari byo umuntu yagenda bariraho ngo dore nkozi iki nkozi iki nkozi iki ubu Kristo ni umusabano tugirana na Kristo ni umusabano tugirana n'Imana nitubashisha kugira ngo tubashe gushobora ibitunanira Imana tubashishe kugira ngo dukomeze kugira muri iyo nzira yo gukiranuka mu izina rya Yesu.